Isi irirukankana n'ibyayo, buri wese n'umuvuduko. Ese Yesu, ntajye ntagufite? Oya, ntaho. Ndicaye ndatuje kuko umbereye byose. Uwiteka ni uzabikora. YegoB.com. Uwiteka ni uzabirangiza. Nukuri sinzavayo iteka ryose, sinzavayo. Nzicara ntegereze ku gasambi k'isengesho, niho azava gutabarwa kwanjye. Nzakomanga iminsi yose, gera wari mubwira ibyanjye, we rukingo rw'umuriro ku ntebe yawe. Nagasanzwe n'amahoro, sinzavayo. Ku birenge byawe Yesu, sinzavayo. Umutima wanjye nzirikana ni uruko mpumeka, uruko umutima utera, uruko ngenda nkura, uko bucya bukira, uruko mbona numva mbyina nseka. Si uko bikwiye, hari abandi utabari mu butaka. Mbere yo kubabara ngo nigunge nihebe, njye nzirikana ko we akiri ku ntebe. Si kubw'intege z'umusare kuba ngeze hakurya, no kuba umushwi ubaye isake si impuhwe zagaca icuraburindi. Ngira dawe ujya imbere no mu maboko yawe niho mbikije ubugingo bwanjye. Nta kindi kimfiteho ububasha habe na buke. Teka ijoro riciye kuba buri buke. Nzicara ntegereze ku gasambi k'isengesho, niho azava gutabarwa kwanjye. Nzakomanga iminsi yose, gera wari mubwira ibyanjye, we rukingo rw'umuriro ku ntebe yawe. Gasanzwe n'amahoro, sinzavayo. Ku birenge byawe Yesu, sinzavayo. Umutima wanjye nzirikana cyari icyemezo cyanjye, musanga umpore hafi. Bwa kabiri nkwemera nk'umukiza, nca bugufi. Yewe wa musozi wundi imbere wiyita iki? Kumvugira uko yari kera n'ubu ariko kiri. None higama ivomere ni mu gihe mpagarikiwe n'ukomeye bwari mu ruhande rwanjye. Umubisha we yava he? Ntangaza benshi, byose ibikabyo byose biva hasi ku karago. Nta cyubahiro mfite n'icyo umwami uri ku ntebe. Byiza ukunde cyangwa ubyihorere, ntuba ngikanya byanguru nuko uramenye nshuti zabo byina sinamenye njyewe menye. Nzicara ntegereze ku gasambi k'isengesho, niho azava gutabarwa. Nzakomanga iminsi yose, gera aho ari mubwira ibyanjye, we rukingo rw'umuriro ku ntebe yawe. Sinzavayo. Ibirenge byawe. Nahasanzwe ngo n'amahoro. Sinzavayo, sinzavayo, oh, sinzavayo, sinzavayo. Maboko yawe.